qui est-ce que c'est gentil. Il faut éliminer. Même chaque fois qu'il y a des gens qui ont un bâche, ils ont un bâche. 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 Ils ont secular music industry cyangwa se mu ndirimbo za hano mu Rwanda nawe aratangira atwigira. Yo, the march stage shows the gangster ntajya ava muri jumper. Ingendo y'ubushishozi life yiwe ni nk'urugamba. Umuvuduko wa kaga nk'umuyaga muri kaburimbo. Banda nivuga aho akomoka ntabwo yitwaza kubw'umurimbo. Ni Riderman, Rider Soul, igisumizi. Riderman, Rider Soul, igisumizi. Niyo neza Riderman. Niyo neza. Mumeze neza. Para
aboneka nabwo ababonetse bundi gasanzwe ufite umutera nk'ubwo umwe cyangwa se babiri mu gihugu gisanga ari nka cyangwa se ya Kenya cyangwa se Tanzania cyangwa se Amerika cyangwa se ibindi bihugu tujye kuba ngo ubuganda busanzwe mu bindi bihugu amakampani azabashaka gutera inkunga abahanzi si no kuvuga ngo ni ukubatera inkunga gusa ko haba harimo no gukorana nabo uzabamamariza uba muzakora nawe n'amatora muzenguruka igihugu wamamaza products zabo ibintu nk'ibyo so bagakwiye kwegera abahanzi bakaza kubatera inkunga icyo ni ikibazo duhura nacyo apana ngiye ku giti cyanjye ahubwo twese muri rusange kuko ntabwo abahanzi bagakwiye gukora ibitaramo bagataragerana byagakwiye kubaho bikabatera inkunga ibyo byatuma rero n'umuziki utera imbere abahanzi bagakora porodigisi nziza cyane bagakora na porodigisi beza bagakora amavideo meza bakagera no ku rwego mpuzamahanga ariko mu gihe bakibaga bakifasha biragoye ko bizashoboka ikindi nanone hari amaradiyo amwe n'amwe cyangwa se ibinyamakuru bimwe na bimwe bidasapotinga na hip hop kandi ariwo muziki dukora gusa byanze bikunze hari uburyo umuziki wacu usigara inyuma mu gihe radiyo runaka iteje iri gukina indirimbo ndazabe mbi cyangwa se afrobeat bakayikina inshuro 80% hip-hop ikaza ifite nka 3% uwo muziki ntabwo uzahinduka kandi barazikunda cyane kuko bakunda n'izo njyana zindi bigaragaza yuko bikinwe ku rwego rumwe byaba ari ibintu byiza cyane byaba ari ibintu byiza cyane byahereza n'umuziki igisura so ibyo ni bimwe mu bihari ni byinshi cyane twavuga hari mu rwanda hari ikibazo cya gikataje umuhungu mu rwanda kigikomeye cyane akora ibihanga bakabishyira isura kuko nta kintu bimuga hari abahanzi muzi benshi bagiye bateza bakorera mu muziki ugiye gusubizi hari abo twagiye dukora mu makorari bakurikira neza hari abo nabo mugirana inama ukamugira inama ikazamufasha gutera imbere mu buryo bwinshi bwo gufasha umuntu ibyo tujya tubikora rero ntabwo wowe na ntitwabitindaho ariko ngira ngo hari uburyo bwinshi abahanzi bamwe na bamwe bagiye bazi uburyo bagiye gufatanya nabo mu kuzamura neza gusa ngira ngo ibyo ni byo ndabigerageza hari umuhanzi wavuga ngo abanyarwanda barahari benshi abahanzi sinavuga ngo ni kanaka cyangwa ni kanaka ariko abanyarwanda ndahita abanyarwanda bakora abanyarwanda baririmba igihe mbafana kurusha uko nafana mu Tanzania mu Kenya mu gihugu hose wese kubera yuko mu Rwanda buri muhanzi wese afite ijwi riri ryihariye riri unique bitandukanye n'ahandi hantu usanga nko muri urugero rumwe nk'abahanzi bo muri Tanzania bumva bagira injyana zimwe amajwi y'amashanyara kimwe mu Rwanda iyo wumvise King James aririmba ibintu bye akabihimba neza cyane mu ijwi wakumva Bruce Melody nawe ukumva ni gutya wakumva Mani Martin ukumva nawe ni gutya wakumva Buravan ukumva buri wese afite ijwi ryiwe afite stile yiwe kandi biraryoshye mu buryo bwa ukumva Masamba ukumva ni gutya nawe ni gutya ukumva wakumva Sentore nawe ni gutya so abanyarwanda ni abahanga cyane ujya mu Rwanda wese akabihimba ntabwo usa specific icyo gihe naba ngiye kurimita ubwonko bwanjye kandi ngiye mbafana bose ndetse bakora ibintu byabo byiza cyane iyo wumvise nka social ari kuririmba mu cya kijwi kibarimba abantu bumva biryoshye cyane so buri wese afite uburyo ari unique kandi ibintu bye akabikora neza cyane mu buryo bwose so ngiye ndabafana bose ndetse Riderman kuri mu gisiga cyo twerekeye mu busanzwe ufite umuryango hari ubwo wifuza ko umwana wawe yazaba nk'umuraperi cyangwa se akaririmba ngiye kuganira ku giti cyanjye umwana wanjye kizanshimisha nuko yazaba yishimye yazaba yishimye ntabwo nifuza kugira inzozi ze cyangwa se ibikorwa bye cyangwa se ngo kumbe umuraperi azaba umuraperi cyangwa se azaba umuririmbyi w'ijoya icyo nzabona yerekeje umutima kimuha amahoro kikamushimisha nahitamo kuba umuhinzi nahitamo kuba umunyamakuru nahitamo kuba umucuruzi icya mbere nuko azaba yishimye icyo nifurije umwana wanjye kurushinga abaho yishimye kuko ubaye ubuzima icyo waba ukora cyose utishimye ntacyo byahinze niba uri umurongo utishimye ntacyo byahinze ntekereza ko utazajya mu ijoro ubaho ubabaye ijoro ryazakwakira kubera iki ntekereza ko icya mbere ijoro rya mbere ni ibyishimo ufite mu mutima wawe kuko bya byishimo ufite ni ibyo uhereza hari abandi
iyo umuntu ababaye agira umushiha avuga nabi yagize ibyo bintu bigatuma na rya jutari ariko iyo umuntu yishimye aganira n'abandi bantu neza yishimana nabo asangira nabo ibyo byishimo so icyo nifuza no kumwana ageze ishima muri make sinifuza kuzamurira atanga icyo azajyamo kimuhereza kumara ibyo kizaba Yeah.